Garura iriya foto y'abantu b'i Rusizi. Babe gutumagura ibiki? Ariko ntekereza yuko kugeza uno munsi wa none, ariko ni mu ishyamba. Reba hasi, uriya muntu ibyo yari arimo arabizi ko biremye icyaha. Nose yaragiye kwiyamamaza. So nabo batari abanyabyaha, nawe bari ibi. Ariko bituma umuntu wese aba umurasta. Ahubwo reba, ntakubeshye, yarakaraze. Umunyamakuru aratinyuka. Nanjye bari abantu. Iyi nkuru ntabwo isanzwe. Hariya ni nko kujya mu byihebe. Iyi nkuru ntabwo isanzwe. Sibyo? Hariya ni nko kujya mu byihebe mu gaco k'abagizi ba nabi. Kayibaza bari atari ahantu ukabasanga ubundi ukavuga murasa uti, mute? Uti bagizi ba nabi mubigenzamo. Ubu yabahaye iki ngo avugane nabo ra? Byari byabarenze. Burengera ngo bo bazi ko bishoboka ko batari bahari. Ariko mbwira ati hano ubundi ni nko muri Jamaica. Ariko hano za ngaha. kandi baravuga ngo ni nko muri Jamaica. Mpiyo nkuru. Ubwo si nka bya bisambo byateye umunyamakuru we bikajya bivuga ngo uyu ni Rukara, ngo uyu ni Rudomoro, ngo uyu nguyu ni Ntuza, ngo ubutaha uzajya utuvuga utuzi. Bimwe byamunize. Ese urabona atari ko bimeze? Kuba ati du ntumure urebe. Ariko banza urebe. N'uyu mukecuru se nawe? Ati uyu mukecuru niwe unywa rwinshi kuturusha. Uriya mukecuru niwe unywa rwinshi. Niwe urya mwinshi. Ariko umva mukuri kw'Imana ko wigenje. Rero nge ndumye. Hasi ibi bintu turabyegeka kuri nde? Ko twabyegekaga ku rubyiruko. Hari inkuru yigeze gutambuka. Oya, njyewe buretse gato. Basi, hari inkuru yigeze gutambuka ku gitangazamakuru kimwe twita mpuzamahanga. Bano kugira ngo nicyo bita kwinjiza nyine, nicyo bita kwinjiza ewana, aba ari neza cyane. Urwo ni rwo rumogi riziraniye. Aha mpagaze ni ku isoko ry'urumogi mu karere ka Rusizi, mujyi wa Kamembe. Iri ni isoko mpuzamahanga, hano bahita nko muri Jamaica, niko bahita. Iyo umuntu ushaka kuruhacururiza ntago ntushobora no gusanga avuka nino, arusha nko cyangwa atuye hano hafi. Ushobora no kuba yavuye izo za Shagasha za Munyove, ariko akavuga ati ahantu nabonye ari umutekano, ahantu abantu bahagerera ni hahandi. Wenda akavukira ntakavukira ni icuruza urumogi. Umunyamakuru bashobora kuzamuhita. Wenda ushaka usanga ari abantu bava mu Bugarama, bavamo ngaho hakurya babibonye, ariko ntabwo aba ari kavukire hano. Ukavukira hano ntabwo yacuruza urumogi. Irarunywa wenda, kurunywa ndabyemera ko nanjye nabura kudakubitaho n'ibiri, ubwo bari ukwiyibutsa tu. Ubu ngubu muba muzi nta hantu barucuruza ku buryo uvuga ati ngenda ajya kwa runaka njye kuba barume. Kwa runaka. Kandi aho nyine isoko ni iri ngiri, ni market, ni isoko mpuzamahanga. Hano ni mpuzamahanga. Ni mpuzamahanga. Cyo urumogi wowe utarureka ubundi. Urumogi se biragoye kuba wareka ikintu kandi uhora unakibona. Marake nyine kuvuga nyine numva ngo Rushakamba Rusizi. Rusizi ile marake ngenda nakeka naho mu Rwanda kisigare kumwe itabi ku gasozi. Utava ku rumogi nta kindi. Murabona inaha duturanye n'umupaka. Urumogi ruva hano i Bukavu, mbo hari inzira za Panya unyuze hano hepfo, unyuze iyo za Nkombo, unyuze hose hari inzira za Panya kugera i Kongo. Mbo wewe wenda sibyo ko ari n'urwo rumogi gusa ubuvuga. Umundi nabanywa ikintu bite icyo bita imiriro nyine, imiriro nawe urayumva. Imiriro abiki nyine umuriro, imiriro urumogi ruri hasi. Hari inzoga zindi zirenze izo bita Simba, izo bita Mitunu. Mitunu yo iragatsindwa n'Imana. Oya abantu bose hano urasanga ari California niko bavuga. Uyu mukecuru uyu ni nawe unywa rwinshi kuturusha. Ingabire Joye, umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamembe, avuga ko iri soko ricuruzwamo urumogi ntaryo bazi, ngo yewe ngo nta nubwo ritanga imisoro. Urumogi ni igicuruzwa kitanemewe mu isoko ryo mu Rwanda. Byumvikane ko nk'umuyobozi ntanahanyuze cyangwa hari nk'abadaso bahanyuze ntiwabona abantu bacuruza urumogi. Amasoko yandi aho tuyazi Kamembe, niyo uhanyuze nta wirukanka ngo aguhunge. Ni n'amasoko twabwira abantu ko bagana, ariko aba bantu bikururiye ibibazo nibatabatwarunganye. Wababaza niba ntabwo iri soko ryahaguma cyangwa bafite icyemezo kibemerera gukora ubucuruzi bw'urumogi. Ariko ntibyabarenze. Avuga ko abantu bakora ibintu bizwi n'ubuyobozi. Subiza inyuma gato n'uve mukecuru. Iyo abandi bantu bagiye gukora unywa rwinshi kuturusha. Oya, subiza inyuma gato. Uyu mukecuru uyu ni nawe unywa rwinshi, imiriro urumogi ruri hasi. Hari inzoga zindi zirenze izo bita Simba, izo bita Mitunu. Mitunu yo iragatsindwa n'Imana. Oya, abantu bose hano urasanga ari California niko bavuga. Uyu mukecuru uyu ni nawe unywa rwinshi kuturusha. Ingabire Joye umunyabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kamembe avuga ko wenda ko bariya wajya kubafungura mukecuru amujyana mu nzererezi se namujyana mu nzererezi we mukecuru bariya bo bakajyana buriya we rwamujyana kwa muganga uriya mukecuru ariko na bariya bakwiye kujyayo baba nuko bajyana heza uko barehabilita abandi ko bajyana please tugerane mu neza. Urabona imbaraga umukecuru afite ntazo. Aranisobanura uriya mujyajya bamushyizemo tukumva ibintu jyajya avuga. Nta kintu avuga bati murandega nywa rwinshi. Njye mfite ikibazo gikomeye. Ibi bitwereka uburyo ikibazo cy'ibiyobyabwenge gihagaze, cyane cyane ikiyobyabwenge cy'urumogi. Uje i Kigali, tuve mu magambo, ukareba muri aba bana benshi muri uru rubyiruko, cyane cyane muri iki gihe abana b'abakobwa, urebye cannabis banywa ukuntu ingana, urumogi banywa ukuntu rungana, rwarabamaze. Rimwe na rimwe bigutera ubwoba. Ukiba nibyo bakora rimwe na rimwe umuntu akagenda yiyambariye ubusa asinziriye, avuga ibintu bidahura, avuga atari ko bro, ukagira ngo arahari kandi atari. Ariko sinzi indi jambo bro aho ryaturutse. Arareba umukobwa mugenzi we ati bro, ati bimeze nurumva ibi bintu urabireba ugasanga biteye ubwoba. No muri amafilime y'abanyarwanda bro, umukobwa yibwira umukobwa ni bro, ati bite bro, akibwira umukobwa ni bro. Byabaye ibintu bisanzwe ibyo bintu bya bro uzabitekerezeho. Hari buri umuntu ajya kubikubwira atagitandukanye umukobwa n'umuhungu, byose ukabona ni sawa. Ariko ndakubwiza ukuri, uribaza ukavuga uti uru rumogi hariho runywerwa ku mugaragaro, ntugenda kure, hari n'ububari barunyweramo openly. Oya, ni ahantu henshi umuntu abazi wenda nuko ari ahagaragara, ariko ni henshi nuko ari ahagaragara badatekereza ko ahubwo bariya bo nuko bari bafite imbaraga zibivuga, byarabarenze bariya. Ariko ni nkubwiza ukuri, ukajya muri ayo ibi byitwa ama house party ibiki, urumogi barusavinga nk'abasavinga ibiryo, ni ibintu bisanzwe pe. Umuntu uramureba nuba ko barurya mu biryo none basiga barunywa tu, urabibona ukabona ntacyo bitandukanye. None reba na mukecuru nuriya mujyajya, ubu nkuriya mukecuru ni unywa rwinshi kubarusha bari abajene, ni unywa rwinshi kabisa. Ibintu rero biragira ahantu ugasanga birimo ikibazo pe. Ariko nanone bakubwira bati ibinywebwa hano nk'iyo nzoga yitwa rya niki ni mitunu, ati iyo ni mibi cyane. None iki nababaje ni kimwe, nk'uyu munsi harimo abana ngo banywa imiriro, uruvangitanye rw'ibiyobyabwenge bihita bitangira abantu bagahita babasazi cyane. Ni ukuvuga ngo niyo yafashe uru rumogi rw'akarumu akongeramo mitunu, uwo muntu ahita mitunu nayo yemeza ko ari hatari. Reka twumvikane, ibyo bintu biragenda ugasanga bibaye ikibazo gikomeye. Icyo ntekereza sinzi icyo leta izakora, niba kwagura ibigo, ibigo ntabwo bihagije, ahubwo biragaruka hehe hahandi kuri base, gutangira gutegura abana bato kwirinda. Reka dutangiye dutegura abakiri bato.